Boss, mwiriwe neza? Mwiriwe sha Jori. Ese ubundi amakuru yawe, umeze neza, akazi karagenda? Yewe, urebye ndaho, ariko boss, ndambiwe no gukora aka kazi rwose. Ariko se ubundi sha Jori, kuva wabaho wakwitwa Joriji, hari ubwo wari wumva umuntu wishwe no gukora? Boss, ntago ndamwumva, nta naho biraba. Gusa ntago ari njye ugiye kuba uwa mbere wishwe no gukora, never. Ariko ubundi boss, uzi ko hashize amezi 6 yose ntahembwa? Yewe, habe n'igiceri cy'10 rwose naba narafashe. Ah, hawe Jori, ugize ngo iki? Ngo ntabwo wigeze uhembwa? Reka nkubwire rero, nshuti yanjye itangaje, impamvu utahembwe ni uko nta munsi n'umwe wigeze ukora. Ye boss, ugize ngo iki? Ngo nta munsi n'umwe nigeze nkora? Ibi ntabwo byumvikana, ntibinashoboka rwose. Erega tuza sha Jori, ahubwo mbwira, ubundi waba uzi iminsi igize umwaka? Boss, ni 365, ariko rimwe na rimwe ijya iba 366. Aha ni byiza cyane, maze kuyibara. Ahubwo mbwira, ubundi muri iyo minsi 366 we wakozemo iminsi ingahe? Aha, none se ubundi sha Jori, niba umwaka ugirwa n'iminsi 366, ubwo umunsi ugirwa n'amasaha angahe? Boss, umunsi ugirwa n'amasaha 24. None se sha Jori, ndagira ngo mbarire, ubundi mu masaha 24 agize umunsi, wowe wakoraga amasaha angahe? Boss, natangiraga saa 2 nkageza saa 10, ubwo birumvikana nakoraga amasaha 8. Aha, ibyo ni byo cyane rwose. Ariko se sha Jori, ubundi ubwo uramutse ubishyize mu buryo bw'imigabane, wabona ko wakoraga amasaha angahe ku munsi? Boss, ubwo nyine bisobanuye ko ari amasaha 8 ugabanyije amasaha 24, aribyo bibyara 1/3. Aha, aho ni sawa sha Jori, noneho ubaye umuntu w'umugabo. None se ubundi sha Jori, ubundi waba uzi 1/3 cy'iminsi 366, ariyo minsi igize umwaka? Boss, ni iminsi 122, birumvikana cyane rwose. None se sha Jori, ndagira ngo umbwire, igihe wakoreye akazi kanjye wigeze ukora muri za weekend? Oya boss, ntabwo nigeze nyikoramo rwose. None se sha Jori, niba uzi kubara neza, mu mwaka dufitemo iminsi ya weekend ingahe? Boss, ni iminsi yo kuwa gatandatu 52 n'iminsi yo ku cyumweru 52, byose bigahura n'iminsi 104. Ibyo ni byiza cyane sha Jori, kandi urakoze cyane. None se ubundi sha Jori, uramutse ufashe iminsi 104 ugakuramo iminsi 120, wabona usigaranye iminsi ingahe? Boss, hasigara iminsi 18. Ah, ikindi kandi sha Jori, nibutse ko najyaga nguha ibyumweru 2 by'ikiruhuko bya buri cyumweru. None ndagira ngo ufate iyo minsi 18 yari isigaye, ukuremo iminsi 14 y'ibiruhuko najyaga nguha, umbwire iminsi iraba isigaye. Reka numve: 1, 2, 3, 4. Boss, hari hasigaye iminsi 4 rwose. None se ubundi sha Jori, ndagira ngo umbwire, hari umunsi waba warigeze ukora ari kuri Noheli? Oya. None se hari umunsi waba warigeze ukora ari kuri Bonane bwo? Boss, nabwo nta munsi nigeze nkora ari kuri Bonane. Aha, sasa rero, niba iyo minsi yose utarigeze uyikora, ndagira ngo umbwire, ubwo hasigaye iminsi ingahe wakoze kugira ngo abe ariyo nkwishyura? Boss, nta n'umwe usigaye. None se sha Jori, niba ari ibyo ngibyo, turaguhereza umushahara w'uko wakoze iki? Ahubwo twakabaye tuguhamagariza polisi ikagufunga, kuko uri aha ngaha untesha umutwe gusa, nta kindi. Ngaha mva imbere, genda, genda, cyangwa uhamagaze polisi igufunge. Ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva.